udufite n'abantu bicara akavuga ati ariko rero ibyo bintu mwamwigisha yuko hazatangwa itangazo rya dimanche abantu bakunda Imana kandi bakomeza amategeko yabo bakarenganywa kimba numva ari ibintu by'igipindi uretse ko binabaye ukuri niba dimanche itaratangazwa uko biri kose dimanche iri kure reka mbe nisubire mu bintu byanjye nikorere nirwanire n'ubuzima ibyo byananiye kubireka mbijyemo ninumva dimanche itangajwe nzabamenye yuko noneho Yesu uko agiye kugira gute agiye kuza nzaza niruka urumva Imana Bibiliya ivuga yuko umunyabyaha iyo agarutse n'umunsi umwe Imana imubabarira kandi nta kindi kindi ubwo rero Imana izamfashe Yesu azagaruke naraye ngarutse nanjye.